ibintu bavugaga by'ubutabera n'ibiki uje ubibona bari abantu b'abafana bavuga biriya bintu kamaranga mutima yabo akenshi yerekeza kuri libo tuzamujyana yo tuzamurega bla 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 nabavuze ko utakunda igihugu kuri gusenya ibyagezweho uyu munsi nkafata kumavuta na maki wagira Bruce Melody kugira ngo iyi myaka 10 ishize ari mu muziki yongereho imyaka yindi 10 tumubone ameze nka ba Koffi Olomide na ba Willo Longomba na abantu nubundi babaje hari muri muziki bagitwika nyine tubone Bruce Melody uzaramba muri uyu muziki ari ikintu mu kinyarwanda bavuga ngo naho hano wahanutse yarahanutse se nta nama afite yo kumuha eh okay. Oh, ASSIA we ubushize navuze ko ari ikirura cyambitse uruhu rw'inama ariko kuri inshuro abakunzi ba 10 to 10 TV yego nabazanira indi version ya ASSIA ubwo ngo ngiye guhita nkuzanira ikintu nakwita nka Operation Titanic yego Operation Titanic iraza kuvuga ku gitaramo kitwaga White Party yego Operation Titanic iraza kuvuga ku muntu ASSIA ariwe Nice Rose iraza no kuvuga umuntu roko ikimomo ariwe Nice Jacques hanyuma iyo Titanic iraza kuba bwa bwato bw'umweru bagombaga gukoreramo show ikaronge muri iyo show ASSIA na Brianne bararwanye ngo se kuno operation operation fatale Operation Titanic warubizi ko muri iyo show ya Jacques na Rose muri Titanic habayemo ubujura bukomeye cyane abanyamakuru bari bagiye gukavaringa iyo nkuru bibwa amakamera n'amamikro kwa General Yesu ariko nanone nkibaza umunyamakuru bibye kamera ni nk'umusirikare wataye imbunda ye kwa so yari mu biki nawe yari yasinze ni show zo kwiyandarika ni show z'ubusinze ira show ya Senyingo ni 10 to 10 TV al nabi na jaja mukamezi wakamejeje kandi rukumbi turi kuri Days in Hotel ni ho twakiriye fata kumavuta umusesenguzi OG ubizi kandi wabitinyutse rukumbi nawe hano mu Rwanda kumazina urusanganywe nge nongeho rukumbi fata urakoze cyane ni wowe wabitinyutse ndabizi hano muri game itangiye kuvuga ku bintu runaka bamwe batanya kubyita urwango kugira ngo nawe warabibonye ko babikuvuzeho abandi bati fata n'umwiyemezi bati fata n'amaco yinda ibintu nk'ibyo ngibyo bitandukanye gusa courage kubona bikora tugwaye ikaze kuri 10 to 10 TV nanjye ndishimye n'ubwa mbere nciyangaha audience yanjye ubwo ngubwo nawe yari ntegereje hano kuri 10 to 10 TV tuzabana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye episode nyinshi ne episode ya mbere dushimira Imana kuba ibigizemo uruhare kugira ngo tuze kuganira ibyo turi buganira hano nizere ko biri buyoborwe n'umwuka wera nitwa fata ku mavuta nafashe ku mavuta ntanga n'amavuta bivuga ko ibintu byose inkora biyoborwa n'umwuka wera amen fata tuguhaye ikaze rero nabonye uyu munsi mu myidagaduro ari kuvuga ibintu byinshi bitandukanye sinzi nimba wabonye ibya safe mavuye bamwirukanye cyangwa babaye bamuhagaritse bamuhagaritse ngo mu gihe kitazwi riratangazo naryo ntabwo turaza kurigaruka aho nari bya Burundi anyaminga wacu nawe yenda kujya muri Miss World nabyo turabigarukaho ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye babiri kuvugwa mu myidagaduro fata ndagira ngo tugaruke kuri Miss Rwanda ho gatoya ujye kujya muri Miss World abareho duhera kubgawe ni benshi bagiye yo batahamara amasa batabamwe yewe bana bayabanyuma batabamwe yewe tuvuga ko mu byukuri nta kintu bari bakwiye kujyanayo kuri yishuro muri 2021 byari bikwiye ko Miss wacu yitabira Miss World ahubwo dusubije amaso inyuma wibuke ko yego 2020 nta mu Miss wagiye muri Miss World ariko byari ku isi yose kubera COVID nyine keste rero tuyitangirire neza muri fondation kuko 2021 hagiye kujyayo uyu nguyu uyu mwaka Grace ariko yibuke ku mwaka ushize Miss 2020 ntago yagiye guparticipa kubera ko icyorezo COVID-19 ku isi hose cyari cyarahagaritse event zose so muri Rwanda Inspiration Backup ari nabo bategura Miss Rwanda bari bafite ihurizo rivuga ngo uyu mu Miss utaritabiriye kubera COVID yego ndetse akaba hagiyeho n'uyu wa kabiri ariwe Grace turaza guhita monde twohereza muri Miss World ariko byari byoshye Grace ni warufite ikamba so babikoze neza kuba Grace ari warufite ikamba uyu mwaka ibikorwa byasubukuye
ubwo bigiye gutangirira n'ubundi ku muntu ufite ikamba kano kanya ariko wakwibaza se iryo kamba ry'umwaka ushize uyu muntu we araza guhembwa iki araza guhembwa guherekeza Grace kuzaba ari muri timu y'abantu bazajyana araza guhembwa iki nawe bakagombye kuba bamutekerezaho kubera kutajyayo kwe ntago byamuturutseho nubwo nabo kutaba event ntago byabaturutseho kuko se bazanye COVID-19 ariko mu rwego rwa diriri win-win yego nk'abantu bafite inshingano mu kurebera inyungu z'abari abakobwa baca muri Rwanda Inspiration Backup yego bakagombye gutekerereza Miss y'umwaka ushize icyo nawe bamugeneye ariko fata torengaho ngo koko Miss nawe yavuze ko by'ukuri adashaka gukorana na Rwanda Inspiration Backup kafite management ye n'iki n'iki bakwenyere kureba inyungu ze n'ibitekerezo bye ndetse n'iterambere rye muri rusange ubwo Rwanda Inspiration Backup bona ikintu bibarebaho kuri inshuro Rega abana bo mu gitega twebwe tukunda kuba abantu bare independent. Na muno wo mu gitega uzabona agendera mu bigare, agendera mu matana fanta bikonje. Kuko kandi koko nibyo yabaye Miss baramuhembye bararangizanyije projet zisigaye nize ku gitiki. Ari nayo impamvu nkeka ko shobora kuba yarakoze iriya concept. Nubwo muri Rwanda Inspiration Backup batayakiriye ariko nyine umwana wo mu gitega yabahaye kuri. Fata uyu munsi urebye package Grace afite ni yabandi babanjemo nahoze ndeba bio ye nsanga niwe witabaye Miss Rwanda yararangije kaminuza cyangwa mu bayitwaye abandi hari nabo kwiga yewe babaye babipresa cyangwa byananiye niwe tukavuga ko ufite impano itarukugereza abandi bari bafite zo kuvuga amagambo public speaking cyangwa debate cyangwa kwerekana imideri hano iwacu mu Rwanda cyane cyane imikenyero ubona uyu Grace nitabira Miss World hari impact bizagira ku mwanya u Rwanda rwabonaga cyangwa nubundi bizaba nkuko byari bisanzwe navuga ngo yego kubera iki nkuko nanone navuga ngo hoya ndaza kuzisobanuriza mahamu zose duhereye kuri yego nuko nkuko wabivuze uyu mwana w'umukobwa n'ubwa mbere tubonye umumisi ufite pepa nkize yego kubirebana n'amashuri na degree afite yego nubwa mbere nanone twa tubonye umumisi ufite skills nyinshi zirenze imwe kuko Grace no uretse kuba afite izo papers ziri hejuru mu birebana n'amasomo afite ubundi bumenyi mu birebana n'imibyinire afite ubundi bumenyi kuvuga imbwirwaruhame afite ubundi bumenyi mu ndimi zitandukanye z'amahanga ariko fata tore ngo twabonye bitabira Miss World cyangwa amashuri arente national imano ngizo ngizo akenshi cyangwa ubumenyi ngubwo ngo ari ubumenyi buri basic ahubwo bashakanye ikintu kiri unique cyafasha isi n'umugabane w'abakobwa baturukaho ku bwawe nyine ubona ko icyo kintu Grace wagifite cyangwa byiba nibyo afite bizatuma hari imyanya myiza aragifite kubera ko iyo bageze hari ya recession bakora yo kwiyerekana ukerekana iki shoboye no muri Miss Rwanda hari warayibona yego so murero sinyeka ko muri iyo session yaburi cyakora nk'umuntu ufite skills zirenze imwe ya buri kintu kimwe yakora abandi badakora byonyine kuba byina dance contemporain yego ni ikintu gitangaje ari n'umunyafrika kandi ari n'umunyafrika urumva noneho ngiye ku gisubizo kiri none navuze ko bishobora kuba yes or not mvuga ko byose bishoboka nabanjije gusobanura yes kuri not noneho rero nubundi yanzira cyari yayindi navuga ngo ni nkuko nabo baje bigendera indirimbo ivuga ngo rega shenge ndi kimwe na Spriani ni nkuko nabo baje bigendera reka nanjye nigendere ariko nanone kuri we nk'umuntu abanyarwanda twahaye icyo kizere kandi nanone nawe akagera kuri level ariho kubera ubumenyi bwe na skills afite nkuko yabukoresheje aba Miss y'u Rwanda ndizera ko nanone abugize impamba muri Miss yise ashobora kuba nyaminga wa mbere ugiye kutuzanira ikamba kubera ko izo skills arazifite izo ndimi arazizi azutuntu twinshi cyane abandi bakobwa badafite twaje tubona aba Miss benshi uretse kumva ngo Miss Josiane ngo waje n'amaguru ngo waturutse cyanza rwe ngo byagenze gutya ariko nta kindi kintu gihari byari ibyo ngibyo byari ibyo ngo uyu nguyu ngo niwe mu Miss ngo wagiye muri bootcamp ngo yateze moto byari byo so uyu mwana w'umukobwa rero ikintu mushimira afite ubumenyi afite skills tugiza ibyo byose rero nabiteranya cyane ko amarushanwa y'ubwiza n'ubwiza ubumenyi umuco ibyo bintu byose rero Grace arabyujuje
So cyabari giye kiza noneho cyo kumusupporting aho kumucinege tukamutuma icy'abandi batwimye. Yego. Reka turebe rero igihe nikigera zadusohokera bakoze kubitubwira noneho ko yako twari tumaze iminsi muri confusion yo kuvuga ngo ari iminsi umwaka ushize n'uyu nguyu n'uyu mwaka ninde uzagenda bafashe conclusion baramutoye reka noneho azagende nawe a defend impamvu yatowe kujyayo impamvu batohereje wa wundi wasigaye umwaka ushize fata kutuna abandi batari bafite wagira inama Grace kwambara bikini kuko abandi bagiye babitinya bakazambara ariko bakarenza aka nuka gashabure oya oya agende yambare agende yambare ubwo twatundi twamarasa mhm kuko nubundi mu buzima bwasanzwe twambara bano bana babakobwa iyo bagiye kuri swimming pool babazambaye fata umwe afite background ngire ko kumubwire mushonga ngakuri yambare none se ibaze nyine kuba uri umukinyi wa football kaburi kuvuga ngo nta gushaka kwambara godio ngo ngurajyana ngo inkweto nkingi yafata mu kibuga ntago bishoboka buri mukino cyangwa se buri biro igira umwambaro wayo niyo mpamvu ubona umuganga yambara itaburiya y'umweru usikara uniforme ukabona undi yambaye ibi ukabona undi yambaye ibi so murari amarushanwa y'ubwiza rero nagira inama abakobwa bose batari bagira imyumvire yo kwambara bikini kuba bashatse ikindi bakora misi bakayishyira ku ruhande. Okay. Kuko nugera muri misisi hazabaho session yo kwiyerekana muri biki. Yego. So sinibaza rero impamvu uhitabira mu marushanwa igihugu kikagutakaza aka yabo ubizi neza ko terms and conditions ziryo rushanwa utazazikora. Ikibazo si ibintu bitunguranye uhaguruka ikigaru bizi. Mhm. Sinibaza rero impamvu bagera nyuma bikore kandi ku kuri Instagram yabo tubabona bambaye bikini. Ku ma Snapchat yabo tubabona bambaye bikini. Hirya no hino kuri swimming pool z'i Kigali tubabona sinibaza rero impamvu gera hariya mu bandi bana barenga 40 ingahe bose babyambaye ukumva ko arenze hakantu ngo no umuco kandi nubundi aho ngaho byonyine biba byanarangiye ko yako nabo bakobwa muri guhatana nta nubwo baba bakikubonamo nk'umukompetiteri wabo ko ba wicago ready wishyize ku ruhande Fata reka dusoze wenda kubya misi gato twinjire ku bya safe nabonye rero bya trending ze kandi no mu busanzwe mu mavu bashizemo amazemo umwuka utari mwiza kuva bagira muri Kenya yewe no kuva bakwitwara nabe muri qualification y'iki cyo muri Qatar kubgawe kuba safe yirukanwe mu mavu cyangwa yabahagazwe mu mavubi ari nawe mu bitego bike y'amavubi yatsinze harimo kimwe yatsinze ubwo bakinaga na Kenya ku munsi wejo wabyakira uto cyangwa wabibonye ute muri rusange ko njewe muri rusange mbabajwe n'umusaruro w'ikipe y'igihugu kubera iki kubera ko iminsi bamazemo yari iminsi y'akajagari yari iminsi y'ubwendiscipline yari iminsi y'umusaruro mukeya urabyibuka mace ya mbere twarayitakaje abagande baje Kigali turatakaza mu mukino wo kwishyura Kampala turatakaza marije mu Rwanda iradukubita tugiye muri Kenya batubanza igitego half time ibitego bibiri tugira amahirwe uhitwa safe nyuma y'imikino ingahe yose tumaze tutabona igitego mu zamu yanani yabataka agishyiramo yego ariko kuba yaragishyizemo nubundi nta kintu byari bitumariye abafana b'amavubi nk'abanyarwanda kubera ko niba nabyibuka neza kuri match ya Mali ubwo Mali yadutsindaga ibitego bitatu ku busa regionali n'umutoza w'ikipe y'igihugu Mashami Vincent yaravuze ngo nubundi kuri iyi match kubera ko nawe iyo speech ye narayanarije numva irimo utuntu twinshi tutari twiza ko yaravuze ngo nubundi nta kintu twarwaniraga ni kuvuga ari ku defend insinzwi yego nta kintu twarwaniraga ikintu cyambabaje kikankorogoshora no mu matwi cyane nubundi yarongera abishimangira ngo no muri Kenya nta kintu tuzaba turi kurwana no se wavuga gutyo uri umukoca umuki abakinyi bikagenda bite warabibonye kuri match y'amavubi igihe abagande badutsindiraga i Kigali umutoza wungirije Mashami yatangiye kwikorera amaboko gutya ku munota wa 10 wa 20 yarameze gutya yabuze ibisubizo urikorera amaboko akabe ushaka ibisubize wakagombye kuba ari wowe mutekinisiye uri gutekereza kuri tactique ugiye guhindura mu kibuga umuntu uri mu kibuga nakubona biragenda bite buriya nuko abantu benshi bafokasinga cyane kuri bana bakinnye 11 bari kubona mu kibuga ariko buranga umusesenguzi mwizi ijisho ry'umunyamakuru ibintu bipfira muri equipe technique yego muri staff mu babaherekeza
kubera ko niba equipe technique staff baherekeze ba controller nta control bafiteho niba wavuze ngo turi muri locale nta phone zemewe izo phone ukaba utazifashe ngo zibike cyangwa ukaba utazisize cyangwa bakaba batazisize hanyuma mukanya waza kwibonera kwizo Olivier yibereye live kamwirukana ni ikibazo tugarutse ngo kuri case ya Olivier ariko nawe nagerageje kuvugana na bamwe bo muri equipe nako bo muri team fata uruvuze ngo waganye n'abantu muri technique kubijyanye nibivugwa mu mavubi byari bimeze gute nko kuri case ya kwizera bari bari muri locale bira byose byari bibujijwe ariko nubwo byari bibujijwe telefone zabo bari bazemerewe kuba bazifite kwizera Olivier birengaho ikintu cyaje kubababaza rero nubwo yarenze kuri terms and conditions zari ziri muri locale babigize ibintu biri simple ariko noneho baramuhana bamuhana nyine nk'abantu muri team ntago bigeze bashaka ngo kubishyira hanze noneho bukeye bwaho bajya mu myitozo bajya mu myitozo noneho we bamuhanisha igihano cyo gusigara kuri hotel ahantu bari bari ndetse bagira n'imirimo bamushinga ari busigara akora kuri hoteli nk'igihano batunguwe nuko baje kuva mu myitozo bagasanga n'ubundi kagahano gatoya bamusigiye kuri hoteli ni yagakoze yiryamiye ahubwo already n'ubundi asubira online so umwanzuro wavuyemo rero kiragiye nawo ndarabizi kwiza Olivier yirukanwe muri locale kwirukanwa muri locale ibyo ntago tubigarukaho twarabisobanuye igihe kinini cyane igihe cyarageze amashami Vincent niwe wagiye kumugarura niwe wagiye kumuganiriza kubera ko wenda yaraza akamaro ka kwiza Olivier muzamu yego sibyo ibi bintu birongeye bibaye kuri safe safe bimubayeho gute nyuma ya match bagombaga gusubira kuri hotel muri Kenya yego hanyuma bakaza kuruhuka bamara kuruhuka bakitegura gutaha bega bagakora report yuko bose bahari bameze neza bakareba ibikoresho bya equipe ko bihari n'ibindi bitandukanye hanyuma bari banahawe itegeko kuko nta muntu wemerewe kurenga hotel cyo washaka cyose aho ngaho muri kirahari umuhungu rero amakuru haravuga ko we hari umunyamakuru umwe ntari bugarukeho kubera ko I'm not sure ijana ku ijana kayo makuru ariyo niba wabonye safe ari muri la club yambaye jumper y'umukara mu banyamakuru bari baherekeje ikipe y'igihugu muri Kenya hari umuntu wamutije iriya jumper y'umukara ari nayo yatumye asohoka kuri hoteli atabashije kumenyekana kare usohotse umunyamakuru ko yamushutsera so mukumara rero gusoka kuri hotel nta kindi cyari gikurikiyeho hari gukurura makuru yahi byana biri hari gukurura makuru hahiye hameze flash yo kujyana Nairobi yaje kwisanga rero muri Ira Club Ira Club ayisangamo ari kumwe n'abakobwa b'abanyarwanda urabiza abana bacu baratwika baramumansurira yibagirwa ko yatorotse kandi abo bana ibyo byose bari kubikora kuri Snapchat za ba tayari muri bo hari harimo n'umwana w'umuhanzi umukobwa w'umuhanzi witwa Tabs Tabs nawe ni umunyarwanda kazi ariko kuri ubu ngubu ukorera ibikorwa by'umuziki bye muri Kenya sasa rero yagaragayemo nawe muri iyo video urumva Tabs nawe yari ikenere video bari gutwika indirimbo ze bari kubyina ameze fresh nyuma rero yuko izo video umusaza atigeze agarura ubwenge ngo amenye ko ziri kujya ku mbuga yaje gushiduka zageze hehe muri tekiniki mu bashinzwe kumuyobora barabibona yego ndetse buza no gucya biba ngombwa ko amavubi asubira ku kibuga cy'indege agataha uwo motipe ataragaruka biba ngombwa ko indege ihagurukira musiga urumva yaraye muri club yaraye ibyana bimumansurira wende yananikoze aracyasinziriye afite hangover so amakuru mfite avuga ko rero nyuma yo kumusiga kese ye bayisigiye ambasade y'u Rwanda muri Kenya so nyuma rero ambasade bivuga ko yamuhamagaye kamushaka ariko aka kanya turi gukora ikiganiro bakaba bamubwiye ko agomba gusubira kuri hotel akaryama yamara kuruhuka akaza bakabiganiraho bakareba uburyo bamugeza i Kigali ibyo byose igihe ategereje kugira ikigara ariko itangazo rya Ferwafa ryo ryese rimusanga Kenya ni itangazo rivuga ko uwitwa Niyonzima Sef ahagaritswe igihe kitazwi mu kipe y'igihugu amavubi igihe kitazwi tarikwe
Urumva ko rero biracyari ikibazo gikomeye cyane. Sefu nanone mu minsi ishize yageze kugira kino kibazo gihe yakinaga muri APR FC. Urabyibuka igihe twari turi muri ya corona yindi y'iminsi 15 icyo gihe bavuga ko ushinzwe ibirebana na physique kwirukanka imyitozo ngororamubiri yari yarapanze imyitozo umuntu ashobora gukorera mu rugo ku rupapuro kwakundi abantu bakoresha sport barabizi ashobora kugupangira saa ino uzajya ukora pompage 5 ukurikizeho abdomine enye ukurikizeho ibinibi ukurikizeho ibinibi hanyuma ibyo byose kuko byakoreraga nta muntu uhura n'undi biwasabaga gutanga report amashusho yerekana ko ibyo bintu wabikoze yamaze igihe kinini rero aterekana ari atatanga report aribwo yaje gufata APR yaje gufata icyemezo cyo kuvuga ati twebwe ntabwo umuntu utagendera kuri terms and conditions zacu tumukeneye bamwereka amarembo kumwereka amarembo sef no mukinyi w'umuhanga urabyibuka ubwo twari turi muri Cameroon uburyo yitwaye yego naho yanatsindiye igitego ubundi muri Kenya atsindiye igitego muri APR no umuntu mwiza mu kipa kinamo no umuhanga ubuhanga bwe nta muntu ubushidikanyaho ariko urumva icyo kibazo kiracyamukurikirana ariko rero nanone mu mavubi ababikurikiranira hafi bakakubwira ko ibyo byose biba kubera kuregeza kwababishinzwe kumutoza kwa ministeri urumva umutoza ntago cyane cyane umutoza ashinzwe ibirebana na discipline y'abakinnyi hanze y'ikibuga nubwo nabyo biri mu nshingano ze fata gutuvuga ngo utarengaho ngo gutuvuga ngo papa wawe ntagashinzwe discipline yawe utari mu rugo arayishinzwe mu nshingano ze kubera ko nubwo mutari kumwe wagiye imihanda ariko nugira ikibazo niwe bari buhamagare urumva rero biba biri mu nshingano ze ubwo ngubwo rero ababishinzwe gukurikirana icyo kinyabufura cy'abakinnyi kubashyira kuri gahunda kumenya lokale nzima hano bajyanamo birababaje cyane kujya muri lokale ugiye gukorera mu mujyi hagati ahantu hakikijwe n'amakrabu n'utumansu tubari kandi mu mavuye bivugwa ko abakinnyi baho rwose kandi ubizi neza ko abakinnyi bawe ufite kukiyera ari abambere sibyo so ntago ushobora no kubifata ukanabihuza n'umusaruro mubi bamaze igihe batanga gusa nanone ntiwibageze football y'iwacu reviriho ubonye FIFA ranking urwego turiho ariko rero nanone utundi 20 sitw'umusaruro mubi wabo niyo mico yindi yo ku ruhande ko niba waraye mu kabari niba waraye muri hangover urajya mu kibuga uratera umupira kanga urirukanga iminota 20 ururimi rurabakarwa aho hari kuri safe ndetse muri rusange n'iby'amavubi muri rusange fata ubusesenguzi bwa ukora nago abahanzi cyangwa abusesengura cyangwa ibyusesengura haba bategura ibitaramo bari bakwitwaraho nabo bavuga bati fata agiye kutubuza umugati fata bijye kugenda kunuko abenshi barabikoze kubera ko uzasanga abantu benshi bibasira fata ku mavuta kurusha gusenya ingingo na factor bayatanze yego urajano uze fata ku mavuta n'umusazi fata ku mavuta ngo bamukomerekeje mu mutwe ngo niyo mpamvu avuga biriya bintu byose aho kutanga ingingo na fakte zinyomoza za zindi zafata ku mavuta aho ngaho biracyari ikibazo gikomeye cyane aha ngaha rero usanga ingingo zabo n'ubusesenguzi bwabo cyangwa se n'ibyo bitekerezo urumva byabo biracyari hasi cyane kuko byo biyobowe n'amarangamutima yabo mu gihe ibitekerezo byanjye bitwika nk'inkubo fata ubwo si ukwigiza nkana ese wenda tutarengaho ngaho hari abavuze ko ibyo by'ubusazi byumva gusabirwa kujyanwa mu kigo wenda ngo yoramuco byumva haba hari raporo iri specific kwako ugize nyine kugira cya gikomere muganga yagwe yavuga ko fata ku mavuta akeneye treatment yihariye cyangwa abavuga ibyo ngibyo nimba mutima zabo aho ngaho wabugiye kuba nabo eh sinzi niba uzakomereka mu muhanda uri kugenda ngo urajya gushaka report za muganga izo nimba mutima zabo ziyoborwa n'amaranga mutima yabo kandi nanone simba arenganya kuko bo nabafana yego so nk'abafana rero bafite uburenganzira bwo gukora comments zabo gusa fata ku mavuta nk'ijisho ry'umunyamakuru ibyo nkora biyobowe na mwuka yego kandi umwuka ni mwuka wa showbiz nyarwanda biragoranye cyane rero kugira ngo bisobanukirwe utari muri uwo mwuka utari muri uwo murongo nk'uwo ndimo biragoranye cyane kugira ngo ube wamenya ibiri kubera mu rugo rwanjye utarurimo ariko nanone biroroshye cyane kubimenya mu gihe uri umuhanga kuko hari uburyo bwinshi wakoresha bwo kuneka bigatuma umenya ibiri kubera iwanjye kandi utahageze
Fata ubwo ibi ntago bigiye kuba nk'abimwe bya DJ Adams na Tom Close bikazagera kure akubiryo ki abo bagufitiye urwango cyangwa bakumva nabi urumva umuntu akwisa umusazi agakosabira gufungwa akazuka kugira ngo mu kigo cy'abita kuba urwaye bo mu mutwe ntago ibi byazatuma mu byukuri ibibazo biremera kuburyo ki hazabaho kuregana no guhangana kuburyo mwazifashisha amategeko reka ngire rero uyu muziki ukeneye impinduka sibyo uyu muziki wacu ukeneye impindura amatwara icyo ngicyo ni kimwe sibyo ufata ku mavuta nazanye impindura amatwara yo kugaragaza ibitekerezo bidakuraho iby'abandi nazanye impindura amatwara yo gukubitira ikinyoma ku mbuga ikubuye iryo jambo raryumva gukubitira ikinyoma ku mbuga ikubuye kumugaragara bose babireba nukuvuga ngo ni kumugaragara aba rero bigize barutwitsi birirwa batubwira iby'amasezerano yabo ya hato n'abatoya ndabasesengura nkongera nkabasesengura kandi nabasesereza ariko nanone ikintu nakubwira abo bantu sinabavuga neza mu gihe ubwa ibyo badakora atari bizima nabameze nko gutera imubavu umuntu maze umwaka atoga cyangwa ngo gusiga ingurube niko jya bivuga ko abishaka byose byameze nk'umurimbo y'inkoko hanyuma ikintu wavugaga ibintu wavugaga by'ubutabera n'ibiki uje ubibona bari abantu babafana bavuga biriya bintu kamaranga mutima yabo akenshi yerekeza kuri libo tuzamujyana yo tuzamurega bla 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 nabavuze ko udakunda igihugu kuri gusenya ibyagezweho nabonye si yaragize ati rwose fata kuba taravuze Bruce Melody neza no gusenya ibyagezweho n'umwanzi bega nagakunda igihugu nagashaka iterambere ko ASSIA we ubushize navuze ko ari kirura cyambise uruhu rw'inama ariko kuri inshuro abakunzi ba 10 to 10 TV yego nabazanira indi version ya ASSIA nkamwita Rose shingiye kuki mama ugiye kumwita Roza ubwo biraza kunsaba nuko nzanamo na Jacques yego kugira ngo bahite baba Roza na Jacques no Roza na Jacques story yabo urayizi ni Titanic ndayizi ubwo ngo ngiye guhita nkuzanira ikintu nakwita nka Operation Titanic yego Operation Titanic iraza kuvuga ku gitaramo kitwaga White Party yego Operation Titanic iraza kuvuga ku muntu ASSIA ariwe nise Rose iraza no kuvuga umuntu roki kimomo ariwe nise Jacques hanyuma iyo Titanic iraza kuba bwa bwato bw'umweru bagombaga gukoreramo sho ikaronge bari bemereye abantu ranch nta yabonetse bari bemereye abantu barbeki nta yubahawe bari bemereye abantu silent disc bavuga ko iyo silent disc izayoborwa n'umu DJ waturutse mu Bwongereza wo mu DJ naje kumubona banyereka amafoto ye mubonye sanga no umuntu nzi wo mu gasicyata wibera hara mu magaraje mu gasicyata kobera ko ari umuntu bari biteguye biteruriye ahantu bashaka gutwika batuburira abantu yageze kuri event uburyo bari ba mu brandinze biramurenga aranywa arasinda kugeza ubwo yakunze umwana w'umukobwa aramwanga kugira ngo amwereke ko bari muri Titanic ari mu rukundo wowe n'umutima wa romance afatikira bona arakimenarika Je veux bien avoir fait ça. Muri show yabo ya Jacques na Rose. Harwariyemo abantu bro. Harwariyemo umwana w'umukobwa arwara malaria araremba mpaka imbangukira gutabarira pariki razi mujyana kwa muganga. Igitondo bagiye uwo mwana yarwaye malaria bageze kuki. Mugwaguruka kwaba mu gitondo noneho bagombaga guhaguruka bariye breakfast imwe ku restaurant ntari buvuga izina. Kari chip cyane kara mu mugi. Barahageze binjira muri yo restaurant. Babakiriza chapati na mukaru ya santangawisti bamaze kubaha santangawisti ni iyo chapati babasubiza muri bis kugira ngo bahaguruke Jacques na Rose abo bahise bajya inyuma kurya ikintu kurya breakfast nakwita heavyweight ya omelette spéciale suspendue au poivre avec son yo brunch numureti w'amagi 12 arimo ibitunguru ikiro cy'ibitunguru urumva man uwo murete nyine tekereza kuno witwa murete spéciale suspendue au poivre avec son yo brunch uri mu ninyama zivuye burayi mu gihe bahaya abanda santanga wisti na mukaro na chapati na chapati bamaze kubasoba muri bisi bahise bibeta gatoya baranza bakora iyo heavyweight batera shot za tequila
abasanga muri bisi urugendo rutangira gutyo warubizi ko muri yo show ya Jacques Neroza muri Titanic habayemo ubujura bukomeye cyane abanyamakuru bari bagiye gukavaringa iyo nkuru bibwa amakamera n'amamikro kwa General Yesu ariko nanone nkibaza umunyamakuru bibye kamera ni nk'umusirikare wataye imbunda kwa so yari mu biki nawe yari yasinze ni show zo kwiyandarika ni show zo businze ira show ya Senyingo Jandi nakubwiraga by'amasnap hari abantu benshi bari batorotsa abagabo babo n'abasheri babo bababeshya ngo bagiye mu kazi kandi bagiye kurya show ikaronge kubera za snap nayo ma image n'ibiki abagore bamwe baje gushituka abagabo babo babwira ati ko wambiye kugiye mu kazi nkaba ndi kukubona muri show watwitse ibimeze bite kuburyo iyo kese yabaye ku mugore wari uraho ngaho uwo mugore amaze kumenya ko umugabo we yamuvumbuye amaze kumuhamagara ngo uwo mugore ararira araboroga aravuga ngo banyamakuru muri abagome mu kizagaragara naraje naje kuba support naje muri show yanyu none mwadufira imye mugabo wanjye yabimenye biba ikibazo gikomeye cyane muri iyo show Asia na Brianne bararwanye ngo se ko nuvu operation operation fatale operation Titanic ubwo ngo ikintu kigiye gukurikiraho ngiye nguhaye resume ya operation Titanic ubwo nugira uwo hosting umwe muri abo azakuramburira uko byagenze fata abakwita ko udakunda iterambere abo bantu babwira iki avuga kuri gusegera iterambere rigomba kugendana na challenge ndabyibuka ubwo nigaga ahantu kuri ahantu bita ecole primaire d'application mu mpine ni EPA ni hano kugiteganya rugenge EPA SMCHER urumva ndabyibuka icyo gihe bari kudusobanurira vision 2020 sibyo icyo gihe habaga hama kioske ku muhanda ya Coca-Cola ya Sprite menshi cyane ndabyibuka icyo gihe meya umujyi wa Kigali yari mutsinda shaka kubera plan y'umujyi wa Kigali yo kubaka imihanda kubaka ibintu bijyanye n'igishushanyo mbonera noneho urumva ne wari ufite inshingano zo kubishyira mu bikorwa abantu benshi icyo gihe baramwanze kugeza ubwo banamwise mutsinda amazu ariko icyo yari gukora ni ugushyira mu bikorwa ndetse no gukora ibikorwa bituma habaho iterambere riri a long term aka kanya urebye amahitaje amaze kuba mu Kigali muri Kigali urebye imihanda dufite ibitaro amashanyarazi washimira umusaza biduhaye n'ababishyize mu bikorwa mu gihe muri iyo myaka bigitangira gushyirwa mu bikorwa abarwanyije ibyo bintu ni benshi kuko ntago bari basobanukiwe ntago babonaga vision ntago babonaga icyerekezo u Rwanda turi kwerekeza so iyi nkundura rero nayo ndimo muri show busy nayigereranya n'ibyo bintu kubera ko tubayeho igihe kinini muri obscurité ikintu kimeze nk'igihu cyadufunze amaso gituma tutareba so kuba rero natangiye guhagurukira ibyo bintu ndi kukuraho icyo gihu kugira ngo ngaragaze uko kuri nkubitira ikinyoma ku mbuga ikubuye abantu benshi rero niyo mpamvu wabonye batabyiyumvise wabonye ko bariteranyije wabonye ko nta muntu ujya wicara ngo avuge fata ku mavuta arumwe karabizi ntiyabibasha bariteranya bagatuma naho bakicara ari babiri bakicara ari batatu bakicara ari bane sinzi ubundi bakavuga fata ese ko nta muntu uza hano atuje ari wenyine ngo naho duhe ibyo bitekerezo bye tubyumve bidakuraho ibyawe kandi bidakuraho n'iby'abandi fata iyi nkundura uri kurwana si wowe wa mbere DJ Adams yaraje uzayibasha koko uvuga uti fata tayari Adams sinavuga ko yayirwanye nkuko byari bimeze kubera ko nawe yayirwanye nk'umufana yego kubera ko wumvaga ibintu bimwe na bimwe avuga birimo amarangamutima menshi kandi nanone ukumva n'umuntu uri archaic waheranwe n'ibihe kubera ko we yashakaga ko dusubira mu bihe bya gakondo mu bihe by'amayugi mu bihe by'icyembe muri ibyo bihe no njyewe ndi ku muziki uri modern yego ku moderniza umuziki nyarwanda umuntu wese kandi iyo muziki wose wakora now supporting as long as uzagira icyo umarira u Rwanda n'abakunzi b'umuziki nyarwanda kandi iyo muziki yose wakora ukajya muri MTV ukaza na award it's okay ukajya muri Afrima ukaza na award ni sawa ejo nejo ubundi tukabona korabo y'umuntu wa danje ni sawa nge ntago mfuka singa nkuko ya foka singaga ngo turashaka umuziki gakondo kuko ibyo ni uguheranwa n'igihe ni ukurimita talent y'umuntu umuntu afite ubushobozi bwo gukora
creation nyinshi zitandukanye bitewe nuko ashaka kwidistinga mu bandi ubwo ngubwo rero ibyo ngibyo urumva ko biratandukanye kure cyane n'ahantu bihuriye fata twabonye mu bitaramo biherutse ndagira ngo niba nibuka neza kwa Bruce Melody byabanye kuvuga ko abanyamakuru bamwe batere guhabwa access kwa Bruce Melody hari bamwe yahisemo guha amakarita kugira ngo aze mu gitaramo bamwe bavuga bati Bruce Melody gute kwica kwitangaza makuru twarabibonye cyo ndi kwa Omare bamwe bavuga ko babasuzuguye abandi baratukana yewe banagaragaza amaranga mutima yabo nkuko uri kubivuga iyi myitwarire y'abanyamakuru itari myiza muri iyi minsi nabategura ibitaramo n'abahanzi kuri fata ku mavuta mu munyamakuru umusesenguzi umuhanzi umudije ndetse n'ucunga inyungu z'abahanzi ibyo bintu fata ku mavuta abibonate abisesengura ati reka ngwire ikintu kimwe hanje fata ku mavuta niyemeje gufata iyi ngashya yego y'umuziki nyarwanda ndi kugashya ntayobowe n'amaranga muti icyo ni kimwe ariko abandi benshi nabafana nabandi benshi muri bo ba zarukurikira izindi sinzi niba uri kumva icyo kintu urumva ko njyewe rero ugashya nandukanye na wa wundi ubyina kubera ko inshingano zacu nta hantu zihuriye n'icyerekezo turi kujyamo na hantu gihuriye ansubiye inyuma mbere yuko ngusubiza icyo kibazo kuri DJ Adams nakubwiye ngo wewe yari arikayike cyane kubera ko ibintu byavugaga ko bigomba gushingira kuri gakondo umuziki na limite ugira umuziki na ugereranya na bifi iki kintu cyumve neza yego dushobora kuba dufite restaurant yitwa Jaja restaurant yego iyo restaurant twese turayikunda kuko yaratwemeje niyo turiramo ariko nitwinjira muri Jaja restaurant ugiye kuri bife wowe ushobora kuza kwarura amateke n'imyumbati n'ibishyimbo ukajya kurya ukenjoyinga ukumva ko Jaja yagutekeye neza kumva nibyo undi nawe kubera ko akunda Jaja restaurant arayinjiramo arya inyama urumva n'agafiriti aryoherwe hari undi nawe uraza kuza yishakira ubugari n'isombe mu by'ukuri abo bantu bose benjoyinze bishimye na service Jaja yabahaye kandi ntago bari ibintu bimwe niyo mpamvu nkubwira ngo umuziki nawe ugereranya na bife niyo mpamvu ibyo bintu abantu bavuga ngo abahanganga abahanzi b'aba Nigeria ngo abahanzi b'abanyamahanga turabarambiwe hawu hari umuntu uza mu gitaramo aje kureba Male niyo ya bife nakubwiye y'ibijumba n'imyumbati hari undi muntu uzaza mu gitaramo azanywe na Davis D niyo nakubwiye uraza kurya sombe n'ubugari hari undi muntu uraza azanywe na Bush hari umuntu uraza kurya frite na mayonnaise so nkuko rero umuziki ari bife reka gushyiraho limite niyo mpamvu ubona mu bitaramo binini abateguzi b'ibitaramo agerageza uko ashoboye kugira ngo atange izo guzose zitandukanye kugira ngo buri muntu wese byibura uzaza mu gitaramo azaze harigu ari kuvuga ati niyo uriya yambihiriza ariko guyange ndayitegereza nigera ndishima ninagera ndahita nanitaye hari n'abantu baza muri show yamara kureba umuntu wamuzanye agahita yigendera cyangwa agahita ajya kuri chat akaba busy ibyo bindi waruvuze by'ikumirwa ry'itangazamakuru imyitwarire mibi y'abanyamakuru bumwe n'abamwe wenda ikumirwa ry'abanyamakuru kuri kiriya gitaramo ntago njyewe nza kuryemera kubera ko wowe hari terms and conditions ugomba kugenderaho z'umuntu wateguye igitaramo umuntu wateguye igitaramo ni institution asanzwe afite uburyo akora sibyo institution uburyo ikora ntago ikorana n'ibitangazamakuru byose bro sibyo afite uburyo akorana na Flash TV kubera ko kuri Flash TV akunda ikiganiro cya fata ku mavuta kiratwika ndetse na audience akeneye n'ibintu fata ku mavuta akora arabona bijyanye n'abahanzi bazaba bahari uwo munsi so rero uwo fata ku mavuta arakenewe ajya handa rebe ngo hariya nkeneye yonde haranyeneye yonde haranyeneye yonde abo bantu rero bari kuri liste y'abantu bagomba kwinjira muri arena bari abanyamakuru 15 urupapuro rwari ruhari bafite amapase yabo bafite uburyo baraza kwinjira muri show bakareba show gusa nabikino batari bemerewe ntago bari bemerewe kamera kubera ko kamera ntago zemerewe no kumufana waje kureba igitaramo kireka kamera yawe ya telefone impamvu kamera zitari zemerewe niki nuko bino biganiro dukora urabizi business yawe ni online yego kano kanya turi mu kiganiro nagusuye ariko
ukwezi ni gushira uzahembwa amahera azaza. So ubwo bucuruzi rero ubwo gucururiza online ahantu bwaziye bwatukiye abantu bose basigaye baha agaciro content zabo. Wowe rero 10 to 10 TV urashaka kujya mu gitaramo cya Bubu ukagifirima yagishoyemo amamiliyari n'amamiliyari utazi BJ yayo nurangiza umutange no kucya prodding umutange no kugicuruza utaragishoyeho na tano. Ibi bintu byumvikane abo banyamakuru imyumvire barimo yatura tugabane ntabwo ariyo. Ntabwo ariyo. Niba yarahisemo abakorana nabo yahisemo nabo. Icyo kintu nizere ko cyumvikana. Yego. Fata, reka wenda dusenga bwana kumusoza ko duseze kuri aka kantu. Ku rwawe ruhande. Bruce Melodera musesenguye indirimbo ye sawa sawa byinshi bitandukanye. Ni igitaramo cy'imyaka 10 warakirebye. Uyu munsi nkafata ku mavuta. Na maki wagira Bruce Melody kugira ngo iyi myaka 10 ishize ari mu muziki iyongereho imyaka yindi 10 tumubone ameze nka ba Koffi Olomide na ba Willo Longomba na abantu nubundi babaje hari muri muziki bagitwika nyine tubone Bruce Melody uzaramba muri uyu muziki ari ikintu mu kinyarwanda bavuga ngo naho hano wahanutse yarahanutse se nta nama afite yo kumo eh okay imyaka 10 yayigigije wenyine nisigaye nayigigize cyo nkora ngiyewe nzicara ibyo bikorwa bye akazi kanje ndu munyamakuru akazi kanje ndu musesenguzi aka kazi kanje ndu mujyanama oya nagore umuje na rekereke mbabarira cyane rwose mu busesenguzi bwawe na kintu ubona abahanzi nyarwanda bakora nyine babura kirungo babura kugira ngo ibintu byawe bimere neza. Abanzi nyarwanda ikintu cya mbere bagomba gukora no kwiha agaciro ko nituti agaciro nta muntu uzakaduha yego ibintu byose amakosa yose abaho amahereri yose bagira aturuka kuri ako kano kacishwa aha babashyizemo yego igihe cyose wowe utari wamenya agaciro kawe umukire ntabwo azakaguha so wowe nuramukumenya agaciro kawe umukire naguha akazi kubera ko wamenya agaciro kawe contract yawe izabisobanura ingingo ku yindi ndetse contract yawe izabiri mutuntu twinshi tukurengera mu giho mukire yabakuzanye ibyo ngibyo tumaze iminsi tubona yego indi nama nabagira nibashaka abanyamategeko yego babaganirize umuziki mu mategeko umeze gute babaganirize umuziki uri kamash ukorwa gute ibyo bintu niba bigeraho bazakora ibintu Fata urakoze cyane turagushimiye rwo twizere ko bafite ibitekerezo byabo abafana babandi bafite amaranga mutima nabo iki kiganiro bagikurikiye kandi mu byukuri bakuyemo ibyabo kandi tunizere ko igihe tuzagukenera kintu tuzakubona ari nako dushimira ababanye natwe mbibutse ko fata ku mavuta mwamona kuri platform zitandukanye kandi ibikorwa bye umunsi ku munsi birahari kandi birakomeje Imana ibaduhere umugisha ibarinde kandi nafata ku mavuta imurinde niba yendaga no gushira iyongere urabyemera cyane rwose niyo mpamvu nitwa fata ku mavuta usomye bibiliya wasobanukirwa cyo gufata ku mavuta ari cyo nanone nta mwanya wo gusoma bibiliya kubera ko abantu benshi nabo bafite wakumva indirimbo ya James na Daniela ni indirimbo yitwa amavuta amavuta nitabaza n'ibindi bikurikiraho ushobora kumenya ukayoborwa n'umwuka ukamenya fata ku mavuta icyo bivuga urumva ikindi kintu sinavano nanone ntakebuye abahanzi bakuru kubera ko abahanzi bakuru abana barimo barabakorana bro sinzi niba uri kubona ibintu ba Kevin bari gukorera Arena sinzi niba uri kubona ibintu ba Bushari bari gukorera Arena mu gihe abo batipe bita ko bamaze imyaka 20 bamaze imyaka 15 mu gakino nta bushobozi bafite ubu se tuvufate umuntu nka Big Dom igishwe iki kibinda cy'amanotse kibinda Big Tom yakoze iyo ndirimbo akora Ange Orange akora umutesi kuri ubu ngubu ari kurwana no gukora kambaka ye ku ndirimbo ye yitwa Ongea Africa yego afite n'indi ndirimbo nshyashya yakoranye n'umuzungu kazi yitwa Bombo ariko ibyo byose wabireba revo biriho na revo bano bana bariho ugasanga biracyafite ikibazo inama rero nagira abahanzi bakomeye nkanagira nabo bantu bose bangana na Big Dom muri uyu muziki nyarwanda ni ugutangira noneho kumva ko iyo experience yawe y'imyaka myinshi umaze mu gakino ushobora gusanga
umuntu nka Logan ushobora gusanga umuntu nka Kenny Kershot ushobora gusanga umuntu nka Mbanda urumva mukaganira mugakorana projet ukagumana ya audience yawe y'abantu bakuru ariko kanayisangiza ya audience ya Kenny Kershot cyangwa se ya Kenny Sol yego sibyo so ubwo ngubwo rero nabashimira siga mbateguje indirimbo yanjye na Carifan fataroje abantu benshi bagiye bayibifinga bavuga ko ari album y'amafoto ariko nagiraga ko mubwire ko album noneho igiye kuza ari album ya video kuri ubu ngubu ngiye guhera ku ndirimbo yitwa muzabishobora abantu bakurikira platform zanjye nko kuri Instagram nitwa fatakumavuta babonye coming soon yayo ni indirimbo iri buze kujya hanze niramuka igiye hanze iyo video umunsi wa mbere wayo nzahita ngaruka hano no kugira ngo tugaruke tuganira ku bikorwa byanjye biri personnel kubera ko abantu benshi usanga bavuga ngo fata ku mavuta uri gutwika uri kuvuga iby'abandi ariko ibyawe twarabitegereje turabibura ubwo ngubwo rero ngayo nguko yari umusesenguzi usesengura adasesereza umusesenguzi abameze nka dokteri abameze nka muganga muganga akandi giseba atakibabarira atari kubera ubugome ari gukorera umurwayi ahubwo ari umutima mwiza wo kugira ngo igisebe gikire vuba yego uwo ngo rero niwe fata ku mavuta murakoze cyane tuzasubira ubutaha nakoze cyane fata